Imana izagwara, Imana izaguhagararaho utari umunyamanyanga. Imana izakuvana muri iyo situation nimba udafite gahunda yo kwicira inzira. Imana izakuvuganira ku mukiranutsi, Imana irahahagarara. Naho yaba uyu, naho ya igice cy'imbere kubicaye hejuru muri etage, kubari kuri podium aherereye he? Muhanga aho Samu yaturutse, umukiranutsi yaba aherere. Tubwira ngo twambaye amakote, ngo twambaye amakarovati, ngo namane. Ibi ni ibintu by'inaha nimwe mu bireba. Barutse kubwira abantu b'iwacu Gihogo. Numva umuntu umwe yari yambwiye kare mbere yuko nyobora iterana ati Samu ati niwe gusaba amafaranga, ati imyaka yo kuyakorera yararenze. Ntabwo igihe cyo gukora amafaranga cyarenze. Ibintu mwebwe mubara mu myaka, ngo umuntu agize 45 nta kibyaye, ngo umuntu agize 50 ngo ntagikize. Sinzi uko mubibara. Mu ijuru bo baravuga ngo n'uwari ingumba abyaye kangahe. Ibi bintu mubara by'inaha ngo umuntu yameze imvi, ubusa ko nazimeze mushatse kuvuga ko nazaguranuza. Ibyo bintu mubivana. Iyo mibare yanyu ni yinaha, ibintu byanyu ni ibyino. Ndashaka kwivugira ku bakiranutsi, imyaka baba bagize yose, uruzerero baba bamazemo igihe ukorwa barungana kose. Ashaka kuvuga ku mukiranutsi zamurengera n'ikiguzi izagira gute izagira. Danieli yigeze yaba umukirano, barasenga. Wenda sindi buvuga ku masengesho cyane. Danieli ngo arasenga, ariko asenga ari umukiranutsi. Natangaye amasaha yayandi mwe mwita ngo ni breakfast. Danieli we yabaga yageze mu idirishya yarikinguye, avuga ngo nta yindi Mana ihwanye nawe, uteye neza. Akajya mu kazi ke, bashawa yanyu yo kujya ku meza, wagasubira mu idirishya akavuga ngo nta wera nkawe, kandi abakwiringiye ntibazigera bakorwa n'isoni. Amasaha ya nimugoroba agasubira mu idirishya akavuga ngo wowe uzi bitangira ukamenya nibizagira gute nibizaheruka. Danieli ngo baramufata. Ndashaka kubabwira ikintu cyandyoheye, umukiranutsi bajya bamufata. Kandi bagize ibihe byiza ndagira neza. Umukiranutsi bajya bamufata. Today we baramufata. Uzi ikintu cyanangaje? Narinzi ko hari protection zihari zishobora gutuma batamwegera. Kumbi baramufata, ariko hari akantu kandyoheye, nubwo bamufata ntibamugumana. Nubwo bamufata ntibamugumana. Mwamba barenga basaba akantu ko ntabagoye. Uwo muntu umuhobera umubwire ngo komeza ukiranuke, ntibazakugumana. Komeza ukiranuke, komeza ukiranuke, ntabwo baza. Ibyuma biravuga, ingoma zirahari. Genda usenge, wongera usenge, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, zatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Genda usenge we, genda usenge, wongera usenge, ariko ukiranuke, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, zatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Kubakiranutsi sibyo nibwira, sibyo nibwira kubagirira, si bibi ahubwo ni byiza, kugira ngo mbare mu mutima. Akantu kitwa gutandukanya ntibifata. Urasaba gucomekamo akantu kitwa kwitandukanya, ukaba umukiranutsi. Ntibihagije kubw'ubwo ubutumwa, ntibihagije ongeramo kwitandukanya. Ariko muri korari yiyeranje uwaba hari, ubwo se mushatse kuva kari ngireshya ari nyange nyine. Ahubwo namwe ntimo banguka cyane. Ndashaka kukugira Danieli, ntacyo bitwaye. Nanze hano ku ruhimbi hari abashumba gusa, reka nkoreshe wowe. Byendaga kureshya nanjye nintereka bizaza. Danieli baramufata hano, murahareba, biremera. Ari umukira, mwankurikiye, ari umuki ngo Imana iravuga ngo Danye, nubwo bagufashe, narahiye ko kumukiranutse nzamurwanirira, byansaba n'ikiguzi nkagira gute nkagita. Haleluya! Uko Danieli bamujyanye, hari ikintu nakundiye gukiranuka ntikwasigaye, n'amasengesho ntibyasigaye. Bafashe Danieli nabyo barabifata babijyana na Danieli. Burya ntibazadutwara twenyine, amasengesho yacu bazatujyanana nayo,
gukiranuka kwacu bazatujyanana nako, imbuto twese bazatujyanana nazo, ubuhanuzi twahanuriye bazatujyanana nabwo. Mwantabaye mukavuga ngo amen. Ngo baramureba ati ubwo wowe urongeraho amezi wowe uriho. Ati murongeye muravuze ati noneho nari mpagaritse imvura gusa 3 n'amezi 3. Ayo magambo mwongeyeho atumye n'ikimenyi ijyana. Cyo uyu Mungu yantangaye. Ngo baramureba ngo ngatwara imvura ngatwara niki. Ngo yigiye imbere ngo yibuka ko ibyo bintu atabivuganye n'Imana. Ngabwira Imana ati imvura n'ikime mbizanye tukaba tutabivuganye wowe urabivugaho iki? Ngo Imana aramubwira ngo umva, kubera ukuntu nge nawe tubanye no gukiranuka ufite, nge nawe dufite ukuntu tuziranye, kubera ukuntu nge nawe tubanye no gukiranuka ufite, imvura n'ikime ngwino tubijyane. Ngo bahita babijyana. Eliya n'Imana imvura n'ikime bagira gute? Ngihita mbwira ngo we nzagushakira ukubaho muri iyi myaka yose uhumure ntacyo uzaba. Hanyuma aha twasomye kugira ngo korarize kongera kuririmba y'abashyitsi. Bibiliya yavuze ngo azamukana abahanuzi ba Bayali abajyana ku musozi Karumeli. Abagejeje yarabwira ngo mumaze iminsi musuzugura Imana, muri iminsi hari akavuyo ko gusuzugura Imana, abasambana, abatingana, abiba, abaraguza. Hari umuntu ugeze kumwe umunsi mwana ati Samuel nti ati naje wanyi Gahogo, icyo gihe ntabwo nyeneyoboraga icyumba cyayoborwaga na Today n'abandi. Aravuga ngo naje Gahogo ngo barahanura ngo Imana impaye ngo umwana, ngo ngiye no mu bapfumu ngo bambwira ko mubonye ngo ubwitoro ryishimwe nzarijyanaye. Mwari mukwiye kuba mukibaza ahituro muzarijyana ngo nuko bose babivuze. Dufite Imana ishoboye kuruta izindi mbaraga izo arizo zose. Ako kavuyo rero niko kari kariho ngo yari yarabwira ati aka kavuyo nagahaze, ndagira ngo tubirangirize ku musozi witwa Karumeli. Abakiri mu iteraniro haleluya, mwongeyeho gato mwahabwa umugisha haleluya. Ngo bagezeyo Eliya namukunze, iyo umuntu ari umukiranutsi yigirira icyizere. Ngo arababwira ngo sinjye uri bubanze, ndashaka ko mubanze. Ngababwira ijambo riryoshye, ngarabwira ngo bazane ikimasa, bazane amabuye, bazane ivumbi, bazane umusenyi, bazane n'amazi, tubikore dukore igicaniro, hanyuma tumenemo amazi twuzuze. Ababwira ibintu bagomba gukora, ngo noneho rero mwe murazenguruka iki gicaniro muhamagare Bayali naramukaje, umuriro ukamanuka mu ijuru. Hari akajambo twasomye epfo kavuga ngo ariko ntihagire umuntu ucanamo. Mwagasomye namwe? Ahubwo Imana iri bumanura umuriro iraba ariyo. Ngiri yarabwira ngo nanjye ndaza kubikora. Nasomye nitonze ngo Eliya uyumvaga yizeye neza, ariko ngo abahanuzi ba Bayali nabo ngo bumvaga mu bintu Bayali atabima, ngo atabima umuriro. Ati Bayali mu bintu yatwima, twamusabye inkuba yo gukubita umuntu arayiduha, tumusaba guteza umuntu ibibembe arabiduha, twamusabye kuvanamo inda z'abantu azivanamo, twamusabye gutuma abakobwa bagumirwa birakunda. Ubu Bayali ibintu twamusabye akabiduha, yatwima umuriro. Bumvaga Bayali adashobora kubima umuriro. Bayali namugaye nanjye, abantu 450 bamuhamagara ye kwitaba. Ako Bayali nawe uri mubi kweli, ukweli Bayali kuko nawe koko bakaguhamagara. Njewe ndusha imbaraga karanda, none wowe ukajya ugira ngo ni wewe wanesheje, kumbe ni ibiro by'Imana. Ariko ayo mashini imbaraga y'Imana arahagije, ntacyo bitwaye. Ibiro by'Imana wowe, ibyo ngibyo bakubeshya ngo ntuzakira, ngo iwanyu ntibakira. Ibyo bakubeshya ngo ntuzakizwa, ngo ubishobora iwanyu ntibakizwa. Ibyo bakubwira ngo ntuzanesha, ngo iwanyu ntibanesha. Ubwo wakiriye Imana izazana ibiro byayo uzanesha, izazana ibiro byayo uzashyingirwa, izazana ibiro byayo uzashaka. Ariko mwantabaye haleluya. Kanisengere korari rinini, tugiye gusenga tubwire Imana ngo Mana dukomeje gukiranuka utanga ibiguzi. Mvuze nabi? Tugiye gusenga tubwire Imana ngo Mana dukomeje gukiranuka udutabare. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Mana noneho tuze kuganira ku ijambo ry'Imana. Igitabo cya mbere cy'Abami igice cya 18
turasoma duhereye ku murongo wa 22 tuze kugera hepfo gato, ariko muze kunyemerera dutaruke dusome 36 ni naho honyine ndi busome, hanyuma tuvanemo icyifuzo twongere dusenge. Igitabo cya mbere cy'Abami igice cya 18 umurongo wa 22 aravuze ngo Eliya arongera abwira abantu ati niko namwe havuze nijye jyenyine muhanuzi w'Uwiteka usigaye, ariko abahanuzi ba Bali ni 450. Nuko niba duha imfizi ebyiri bahitemo iyabo, bahitemaguremo ibice bayigereke hejuru y'inkwi, ariko be gucanamo. Nanjye ndatunganya iya kabiri nyigereke hejuru y'inkwi ne gucanamo. Muhere ko mutakambira izina ry'Imana yanyu, nanjye ndatakambira izina ry'Uwiteka, maze Imana iri busubirishe umuriro iraba ari yo Mana. Abantu bose baramusubiza bati ibyo uvuze ni byiza. 36 Nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati Uwiteka Mana ya Abrahamu na Isaka na Isiraheli, uyu munsi bimenyekane ko ari we Mana mu Bisiraheli, kandi ko ndi umugaragu wawe, nkaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe. Nyumvira Uwiteka, nyumvira kugira ngo aba bantu bamenye ko ari we Mana, kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo. Uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo cyotswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu, ukamya amazi yo yari mu ruhavu yose. Maze abantu bose babibonye bikubita hasi bubamye baravuga bati Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Amen. Haleluya. Ko munyihoreye. Haleluya. Deho gatoya nanone. Haleluya. Twa Samweli irabizi, mvuye mu rurembo rwa Nyabisindu nsengera gahunda. Ndashimira Imana ko ari ngewe inyemereye nanjye kuba muri iki giterane cy'amasengesho, kandi kanyemerera kubaganiriza ijambo ry'Imana. Ndishimye kuba nanjye mbaye umugabura w'ijambo ry'Imana. Muyimpera icyubahiro Imana. Nyuma y'iminsi myinshi ntagera aha aciye hose, barambwiye ngo uzasuhuza abera, ubwo namwe mwari murimo muzakire mu izina rya Yesu. Ndashaka ko tuganira ku ijambo numva nshaka ko tuvugaho, rivuga ngo Imana izarwanirira abakiranutsi, naho byayisaba ikiguzi izagitanga. Muranyumvise? Imana izarwanirira abakiranutsi, naho byayisaba ikiguzi izagira gute? Ndashaka gusubira muri mwe. Imana izarwanirira abakiranutsi, kabona nubwo byayisaba ikiguzi. Ubuse nkoresha n'umvugo mvuge ngo Imana iri tayare, mvuge ngo Imana yiteguye. Ndashakaga kukubwira ko niyo byayisaba ikiguzi, upfa kuba uri umukiranutsi, ikiguzi izagira gute? Izagitanga. Ariko natangaye, ntabwo ari umuntu wese Imana irwanirira. Oya, muzi impamvu? Hari abantu bashoboye kwirwanirira. Hari abantu babizi, uno mumama yigisha yabivuze. Hari abantu babizi bashobora kukwiba ukavuga ati sindi burindira Imana kambe nirwaniriye. Nigeze gusengera ahantu muri groupe, umuntu umwe aratura ngo Imana imubabariye kwicira inzira, undi aramubwira ati nibe nawe wabonye aho uzicira. Urumva abaramubwira ati icyo ntago gikaze. Ntago ari abantu bose iri burwanirire muri iki kinyejana turimo. Imana yantumye, Imana yambwiye ngo nkubwire ngo kubakiranutse irabarwanirira nibisaba n'ikiguzi. Mwanyikirije? Haleluya. Nushaka ubukennye, nushaka ubutarize, nushaka uburi mugufi kuruta jyewe, nushaka ufite agataye ka gatoya ufite uturo duke, nushaka uburi ikibaju, nushaka uburi gasongo, nushaka ufite iduka Matewusi, nushaka ubucuruza muri quartier ahantu mu cyaro, nushaka ube wambaye boda boda,
nushaka ubutagira ifamu muri iki gihugu, ubwo uri umukiranutsi, ubwo uri umukiranutsi, ubwo uri umukiranutsi, ubwo uri umukiranutsi. Mushimire Imana, mushimire Imana, mushimire Imana, mushimire Imana. Haleluya. Ikintu cyantangaje ngo Etiyopiya yarahatanze, ni Seba irahatanga, ngitanga n'ingabo nyinshi zirapfa kubera abakiranutsi. Niba mumurikiye mu ndebe mbabwire, nimba muresha amazuru, nimba hari amazuru Imana ifite ihora imeze, mwari mwabona kwa kundi imbwa ziba ziri guhiga zigenda zigira gutya zumva ahantu urukwavu rwanyuze. Nimba hari system Imana ifite iri kugenda yihumuriza ahantu umukiranutsi yaba aherereye, mwirebe ikibazo afite. Ntago nzicuza kugukurikira, mfite impamvu zibifatika. Haleluya. Kuba kiranutse, reka mbabwire, niyo byayisaba ikiguzi, niyo byayisaba ikiguzi. Ndavuga ibintu bitatu byonyine mpite nsenga. Ndavuga abantu yatanzeho ibiguzi kubera bari abakira. Imana izakurwanirira nimba uri umukiranutsi. Imana izaguhagararaho nimba utari umunyamanyanga. Imana izakuvana muri iyo situation nimba udafite gahunda yo kwicira inzira. Imana izakuvuganira nimba abantu baragusebeje ukihangana. Ku mukiranutsi Imana irahatinda, ku mukiranutsi Imana irahahagarara. Kamabwira akantu kanejeje rero, naho yaba umwe, naho yaba uyu, niwe hose bivuga, naho yaba umwe. Si ikibazo cy'uko muri benshi, si ikibazo cy'uko mwaje mwese, kuko muhari irimo irahiga mu mukiranutsi. Ariko aherereye he mu gice cy'imbere? Kubicaye hejuru muri etaje aherereye he? Kuba ari kuri podium aherereye he? I Muhanga aho Samu yaturutse umukiranutsi yaba aherereye? Ibi bintu mutubwira ngo twambaye amakote, ngo twambaye amakaruvati, ngo n'amane, ibi ni ibintu by'inaha nimwe mu bireba. Barutse kubwira abantu bacu Gahogo, numva umuntu umwe yari yambwiye kare mbere yuko nyobora iterana namwe ati Samu ati niwe uri gusaba amafaranga, ati imyaka yo kuyakorera yararenze. Ndamubwira nimwe mwarasaze, ntabwo igihe cyo gukora amafaranga cyarenze. Ibi bintu mwebwe mubara mu myaka, ngo umuntu agize 45 nta kibyaye, ngo umuntu agize 50 ngo nta gikize, sinzi uko mubibara. Mu ijuru bo baravuga ngo n'uwari ingumba abyaye kangahe. Ibi bintu mubara by'inaha ngo umuntu yameze imvi, ubusa ko nazimeze mushatse kuba ko nazagura anuza. Ibyo bintu mubivana, iyo mibare yanyu ni yinaha, ibi bintu byanyu ni ibyino. Ndashaka kwivugira ku bakiranutsi, imyaka baba bagize yose, uruzerero baba bamaze mu gikorwa barungana kose. Ndashaka kuvuga ku mukiranutsi, izamurengera n'ikiguzi izagira gute, izagita. Daniyeli yigeze yaba umukiranutsi, ngo arasenga, wenda sindi buvuga ku masengesho cyane. Daniyeli ngo arasenga, ariko asenga ari umukiranutsi. Natangaye amasaha yayandi mwe mwita ngo ni breakfast, Daniyeli we yabaga yageze mu idirishya yarikinguye, avuga ngo nta yindi Mana ihwanya nawe, uteye neza. Akajya mu kazi ke, lansha wa yanyu yo kujya ku meza, wagasubira mu idirishya akavuga ngo nta wera nkawe, kandi abakwiringiye ntibazigera bakorwa n'isoni. Amasaha ya nimugoroba agasubira mu idirishya akavuga ngo wowe uzi bitangira ukamenya nibizagira gute, nibizaheruka. Daniyeli ngo baramufata. Ndashaka kubabwira ikintu cyandyoheye, umukiranutsi bajya bamufata. Kandi bagize ibihe byiza ndagira neza, umukiranutsi bajya bamufata. Today we baramufata. Muzi ikintu cyanangaje, nari nzi ko hari protection zihari zishobora gutuma batamwegera, kumbi baramufata. Ariko hari akantu kandyoheye, nubwo bamufata ntibamugumana, nubwo bamufata ntibamugumana. Mwamba barenga basaba akantu ko ntabagoye, uwo muntu muhobera umugire ngo komeza ukiranuke, ntibazakugumana. Komeza ukiranuke, komeza ukiranuke, ntabwo baza.
ibyuma biravuga, ingoma zirahari. Genda usenge wongera usenge, utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, zatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Genda usenge we, genda usenge wongera usenge, ariko ukiranuke utandukanye gusenga kwawe, kuko ariho nzagukiriza, zatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Ku bakiranutsi sibyo nibwira, sibyo nibwira kubagirira, si bibi ahubwo ni byiza, kugira ngo mbare mu mutima. Masengesho yose wasenga udakora akantu kitwa gutandukanya ntibifata. Urasaba gucomekamo akantu kitwa kwitandukanya, ukaba umukiranutsi. Gusenga ntibihagije, kuvuga ubutumwa ntibihagije, ongeramo kwitandukanya. Danieli mbuze umuntu tujya kureshya, ariko muri korari yiyeranje uwaba hari. Ubwo se mushatse kuva kari ngireshya nyange nyine, ahubwo namwe ntimo banguka cyane. Ndashaka kukugira Danieli, ntacyo bitwaye. Nanze hano ku ruhimbi hari abashumba gusa, reka nkoreshe wowe. Byendaga kureshya nanjye nintereka bizaza. Danieli baramufata hano murahareba, biremera. Ari umukira, mwankurikiye, ari umuki ngo Imana iravuga ngo Danye nubwo bagufashe, narahiye ko kumukiranutse nzamurwanirira byansaba n'ikiguzi nkagira gute, nkagitanga. Haleluya! Uko Danieli bamujyanye, hari ikintu nakundiye gukiranuka ntikwasigaye, n'amasengesho ntibyasigaye. Bafashe Danieli nabyo barabifata babijyana na Danieli. Burya ntibazadutwara twenyine, amasengesho yacu bazatujyanana nayo, gukiranuka kwacu bazatujyanana nako, imbuto twese bazatujyanana nazo, ubuhanuzi twahanuriye bazatujyanana nabwo. Mwantabaye mukavuga ngo amen. Baramujyana Danieli, ireba Imana yanteye ubwoba. Bakajya babwira Danieli bati niko Danieli warakiranutse. Danieli ati narakiranutse. Danieli kuvuga ngo uri umunyamasengesho, kuba bikoraga gatatu tureba, hari abantu ro mwagiye munabikora bareba, mwakinguye amadirishya barabibona. Ko wasengaga gatatu burya byari sawa. Danieli ati nge narasenze. Barakomeza baramujyana bavuga ati intare tukujyanyemo zimazaka gatatu, zitarya zitanywa, nimba zinywa sumba zibyo zinywa, ariko zimaze gatatu. Danieli aravuga ati nta kibazo. Ubwo ari nkubu yari kuvuga ati ntaribi. Baramujyana Danieli. Ubu turimo turajya aho intare ziri. Danieli ngo bamugejejeyo, gira hano hafi. Mbere yuko bamwinjijemo baramubwira bati ibi bintu wisubiye twakure kukigendera nawe ukaba nkatwe. Kari ukuvuga ngo ndabiretse nkuko nabandi babivuze, ukavuga uti nagize ubuyobe kubera igisirimba cy'abarokore, nagize ubuyobe kubera Samu waje akavuga mu ndimi, nawe vuga ko wari wagize ubuyobe zimazaka. Danieli arababwira ngo oya, nizishake zibe zimaze ukwezi, nizishake zibe zimaze umwaka. Yabuwa yabivuze neza, aravuga ngo gukiranuka kwanjye ababivuze Imana bamugisha ngize gute. Arababwira ngo mundeba sinzikuraho terasi enora kubinyanga mugaye. Arababwira ngo nzarinda mpfa ntiyirengeye. Isi
ikeneye ko abakiranutsi bavuga ijambo rimwe gusa ngo twari twaribeshye. Isi ikeneye ko abakiranutsi muvuga akajambo kamwe gusa gato kavuga ngo twari. Ariko ndashaka guhanura muri iki giterane cy'amasengesho cyo kuwa gatatu, ayo majwi wumva saa y'Imana ibwire ngo ntago nibeshye. Iyo nakurikiye ifite imbaraga, iyo nakurikiye n'Imana ishoboye byose. Erega ntago twibeshye kuko tuzi neza icyaga cyiza katumariye. Haleluya! Izo nizakira ntago mwazibuka. Tuzataha igihe nikigera, tuzataha. Avuga ko bazimana, avuga ko bazima, nariko imirimo bakora ikabihaka. Two n'utwa kera. Mwuka wera aramanuka batangira kubona Imana. Ibi bihe turimo ntibibakange, dutegereje Mesiya kandi azaza. Haleluya! Mama, papa, murumuna wanjye, muzehe wanjye, ku mukiranutsi Imana izatanga ibiguzi. Ndashaka kubinginga ngo ntimuhakane. Muranyumvise? Nimugira gute? Uwo muntu mwegeranye ko mutabikunda muri abasirimu, muhobera mubwire ngo ntuhakane kuri umukiranutsi. Ntubihakane. Torero nimubihakane. Muri Matawusi nimubihakane. Mutwaye imodoka ntimuzabihakane. Muri mu Bushinwa ntimuzabihakane. Muri Canada ntimuzabihakane. Mushatse ntimuzabihakane. Abatazabihakana mutere haleluya. Ntimuzabihakana. Danieli ngo yanga kubihakana. Bakingura urwobo, boherezayo Danieli. Danieli ageze mu rwobo natangaye. Burya bamubwira ko zirimo atarazibona. Danieli agezemo azisangamo. Mbabwiza ukuri kweruye ko umukiranutsi burya zirimo. Burya zigize gute? Burya umuntu nakubwira ngo yaguhombya, burya yaguhomya. Maze umuntu akubwiye ko azanakwica, burya ujya ugenda wirukanka yakwica. Daniel asanga zirimo, ntabwo byari amagambo, asanga zirimo. Ndetse asanga zimaze n'iminsi zitagira gute. Daniel azirebye mukuri kweruye nubwo ntari mari, hari ibintu ngiye kwiyongereraho nayishuriwe ndi mu rugo iwanjye. Daniel arindira ko zimurya, ziramureba nawe arazireba. Ako Daniel ni umunyamasengesho, niyo muntu wa mbere wasenze ubutayu buri mu intare. Mwebwe niyo muri mu gihuru mukumva hari akakomye muhita mutaha murakayasoza. Nuko nyine butakemewe ariko mwahitaga mwitahira. Daniel inara arazireba nazo ziramureba. Nasomye amagambo n'itonze ngo yagezemo hakiri kare. Yagezemo hagati ya 3:00 na 4:00, kuko biravuga ngo yiriwemo. 5:00 zigera intare nizamurya. Kumbi Imana yatanze ikiguzi. Haleluya! Nari ngiye kuvuza ku mukiranutsi Imana itanga. Mbabare mukanyumva. Naje kubwira abantu b'inyarugenge ngo ku mukiranutsi Imana yemeye no kuza gutanga ikiguzi. Wari ufite ubwoba? Wari uhangayitse? Ikiguzi kirahari. Yitwa Imana y'inyamaboko. Yabwiye Baramu ngo aje kubavuma ngo arabareba, ngo abona muri ubwo bwoko habunzemo intare y'ingabo, ngo habunzemo intare y'ingori, ngabona ntizavamo itarabona umuhigo. Ngo ijwi ribwira Baramu ngo manuka nkubwire, ngo genda ubwirire Baraki ngo navumane ab'Imana itagize gute, itavu. Simfite n'ubushobozi bwo kurakarira abantu Imana itagize gute, itarakariye. Ngo asoza agize icyifuzo cyo kuzipfira nk'uko abakiranutsi
ubwo ikiguzi Imana yari yagize gute yagitanze. Kandi tukiri muri iri teraniro, kuri wowe, ku mugabo wawe, ku babyeyi bawe, mu kazi kawe, ku bana bawe, Imana itanga ikiguzi. Imana itanga ikiguzi. Imana itanga ikiguzi. Ababyizeye muzamure haleluya, mushimire Imana ko Imana itanze ikiguzi. Dani saa sita ziragera abona ntizimuriye, saa munani ziba zirageze abona ntizimuriye, burira. Ndashaka kubabwira ko nubwo twabana nazo igihe, ni akantu nahishuriwe jyenyine, dushobora no kuzatindana nazo, ariko ikintu nakundiye Imana, ntizatuma ziturya, ntizatuma ziturya. Umva akantu kaje none ahamagaza aha, tuzaturana nazo, tuzakorana nazo, tuzacuruzanya nazo, tuzakorana na, ariko Mana na ofisi dushobora kuyihuza, dushobora kurirana n'indege, ariko Imana ibugiye muri iki giterane ngo ntizizakurya, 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 ntizizakurya. Ababyakiriye mwongera muhaguruke mutere haleluya. Ntabwo ziza, sinzi no kubikora, icyo nzi nuko iyo utegetse ndakwiringiye Yesu, nizeye ijambo ryawe. Mana uzampa ijwi ryiza nanjye, kuko iyo uvuze rimwe gusa biratuma, iyo utegetse. Danieli ashaka kubabwira akantu twahita dusenga nkavuga kuri Eliya, ngo ya masengesho na kwa gukiranuka kujya ku rugi rw'umwami. Nijoro umwami aryamye, ngo gukiranuka kujya ku rugi, kurakomanga kubwira umwami kuti ntibucye ukiraha, ntugeze mu gitondo ukiryamye, umenye ko hari umuhungu uri mu rwobo kandi w'umukiranutsi, ni umunyamasengesho ariko ni n'umukiranutsi. Ubu ntabwo ziramurya, nta nubwo ziri bumurye, ariko ndagira ngo ugende butaracya. Ubwo nta masengesho no gukiranuka biri gukomanga. Bibiliya iravuga ngo umwami aribambura, ngo arazinduka aragenda agera ahantu ku rwobo. Hari amagambo nakunze, ngo arahamagara aravuga ngo Danieli, umugaragu w'Imana isumba. Umva akajambo yabaje ngo Imana yawe ukorera, Imana yawe yabashije kukurinda iminwa. Ngo Daniel aravugiramo no mu bigerageza Imana iduha icyo kuvuga. Ngo avugira mu rwobo aravuga ngo mwami nyagasani, nagaragaye imbere y'Imana isumba byose nta rubanza, kandi nawe mwami nyagasani sinigeze nkucumura. Muza akantu nahishuriwemo, dukeneye gukiranuka ku Mana no ku bantu. Ntago munyumvishe, dukwiye gukiranuka ku Mana. Ibyo kuvuga ngo we n'Imana narakuremereye ngo ndamaze ngo mfa kumbanye n'Imana neza, oya, kiranuka ku Mana, ukiranuke. Ngo umwami aravuga ngo Daniel nibagusohore. Iyo ngo Danieli bindi yavuga ngo boherejemo urwego, Danieli ararwurira, kagera uravuga ati uracyari Imana, ndongeye ndakubonye, iyo uvuze biraba. Haleluya. Ku mukiranutsi urahatinda, naho zaba zihari ntuzaturya. Danieli ngo babona avuyemo, ngo babona asohotsemo, ngo azayemye. Ashaka ko mwese musa naberekwa n'utarekwa abyike. Nimurebe Danieli avuyemo, zimazaka kangahe kandi ziracyarimo. Danieli ngasohokamo, tugende mwa. Danieli ngasohoka mu rwobo, nimumureba asohokamo,
kandi ndahanuye muri iki giterane hari abantu Imana isohoye mu myobo we, hari abantu Imana isohoye mu myobo we, hari abantu Imana isohoye mu myobo we. Ariko wanyumvise, turi mu masengesho ntacyo bitwaye. Haguruka utere intambwe uvuga ngo nsohotsemo, haguruka utere intambwe uvuga ngo nsohotsemo mu izina rya Yesu. Sohokamo mu izina rya Yesu, sohokamo mu izina rya Yesu, sohokamo mu izina rya Yesu. Ababyizeye mwongera mutere haleluya, mushimire Imana. Imana iguhe umugisha. Sohokamo, warakiranutse. Sohokamo. Kumukiranutse Imana yavuze ku muhungu witwa Eliya ngo yari ari kumwe n'abahanuzi ba Bayali. Nasomye nitonze nsanga ngo bari abahanuzi 450. Eliya uyu mbabwira ngo yari umugabo muto cyane, nasangaye ngo yigeze guhagarika imvura. Eliya uyu ngo yigeze guhagarika imvura, igiye mu gukiranuka kwanjye n'agasuzuguro musuzuguye Imana, imvura ndayihagaritse. Ngo baramura bati ngo yihagaritse uri nkande ibiryo imyenda, ngo ntiyaryaga ibiryo, yaryaga ubuhuru. Ntiyagiraga inzu, yabaga mu mashyamba. Ntiyagiraga imyenda yambara, ngo yarafite imwemwe nyinshi. Batubguhagarika imvura nkande. Aravuga ati nari nyihagaritse imyaka 3, ariko kubgayo magambo nongeyeho amezi 5. Ngo baramure batize ubwo wowe urongeraho amezi, wowe uri rongeye muravuze ati noneho nari mpagaritse imvura gusa 3 n'amezi 3. Ayo magambo mwongeyeho atumye n'ikimenyi ijyana. Cyo uyu muhungu yantangaye. Ngo baramureba ngo ngatwara imvura, ngatwara niki. Ngo yigiye imbere, ngo yibuka ko ibyo bintu atabivuganye n'Imana. Ngabwira Imana ati imvura n'ikime mbizanye, tukaba tutabivuganye, wowe urabivugaho iki? Ngo Imana aramubwira ngo umva, kubera ukuntu nge nawe tubanye no gukiranuka ufite, nge nawe dufite ukuntu tuziranye. Kubera ukuntu nge nawe tubanye no gukiranuka ufite, imvura n'ikime ngwino tubijyane. Ngo bahita babijyana. Eliya n'Imana imvura n'ikime bagira gute? Ngihita mubwira ngo we nzagushakira ukubaho muri iyi myaka yose, uwo muri ntacyo uzaba. Hanyuma aha twasomye kugira ngo kurarize kongera kuririmba y'abashyitsi. Bibiliya yavuze ngo azamukana abahanuzi ba Bayali abajyana ku musozi Karumeli. Abagejeje yarabwira ngo mumaze iminsi musuzugura Imana, muri iminsi hari akavuye ko gusuzugura Imana, abasambana, abatingana, abiba, abaraguza. Hari umuntu ugeze ko muri umunsi umwe arambwira ati Samuel ati naje wanyi Gahogo. Icyo gihe ntabwo nyene baraga icyumba cyayoborwaga na Today n'abandi. Aravuga ngo naje Gahogo, ngo barahanura ngo Imana impaye ngo umwana, ngo ngiye no mu bapfumu, ngo bambwira ko mubonye, ngo bw'ituro ry'ishimwe nzarijyana. Mwari mukwiye kuba mukibaza aho ituro muzarijyana, ngo nuko bose babivuze. Dufite Imana ishoboye kuruta izindi mbaraga izo arizo zose. Ako kavuyo rero niko kari kariho, ngo yari aravuga ati aka kavuyo nagahaze, ndagira ngo tubirangirize ku musozi witwa Karumeli. Abakiri mu iteraniro haleluya, mwongeyeho gato mwahabwa umugisha haleluya. Ngo bagezeyo Eliya namukunze, iyo umuntu ari umukiranutsi yigirira icyizere. Ngo arababwira ngo sinjye uri bubanze, ndashaka ko mubanza. Ngababwira ijambo riryoshye, ngarabwira ngo bazane ikimasa, bazane amabuye, bazane ivumbi, bazane umusenyi, bazane n'amazi, tubikore dukore igicaniro, hanyuma tumenemo amazi twuzuze. Ababwira ibintu bagomba gukora, ngo noneho rero mwe murazenguruka iki gicaniro, muhamagare Bayali naramukaje, umuriro ukamanuka mu ijuru. Hari akajambo twasomye epfo kavuga ngo ariko ntihagire umuntu ucanamo. Mwagasomye namwe? Ahubwo Imana iri bumanura umuriro, iraba ariyo. Ngiri yarabwira ngo nanjye ndaza kubikora niyo. Nasomye nitonze ngo Eliya uyumvaga yizeye neza, ariko ngo abahanuzi ba Bayali nabo ngo bumvaga mu bintu Bayali atabima, ngo atabima umuriro. Ati Bayali mu bintu yatwima, twamusabye inkuba yo gukubita umuntu arayiduha, tumusaba guteza umuntu ibibembe arabiduha, twamusabye kuvanamo inda z'abantu azivanamo, twamusabye gutuma abakobwa bagumirwa birakunda. Bayali ibintu twamusabye akabiduha, yatwima umuriro. Bumvaga Bayali adashobora kubima umuriro. Bayali namugaye nanjye, abantu 450 bamuhamagara ye kwitaba. Ako Bayali nawe uri mubi kweli, ukweli Bayali kuko nawe koko bakaguhamagara. Bayali ngo baramuhamagara saa 5 ntiyaza,
saa saba Bayali ntiyaza ngo Eliya abagirire impuhwe. Uzi ko ngo Eliya yabagiriye impuhwe ngo akagenda akavuga ati Bayali ashobora kuba afite ikibazo, ni mwikebe arebe ko mwanababaye, ngo ufite agutwa gakeba wengikiye kugisha gakeba wingukiye kwina gakata, ngo Bayali nabyo ntiyabibona. Hepfo hari ijambo rivuga ngo bugorobye. Ngeri yaravuga ngo nimukotsore, nimukotsore, ngo barakotsora Bayali ntiyaza. Bayali barabahemukiye, ariko n'ubundi nta mbaraga. Wowe ntujye uhemuka kandi ntukoze isoni. Haleluya! Ngo umunsi ukuze ngo Eliya bigizayo, ngo wari umunsi w'igicamunsi, ngo asa n'igicaniro. Muramurikiye ngo muvuge ngo amen. Ngarababwira ngo ni munzenguruke, ngo bose baramwegera. Marangije Eliya namukunze ntiyavuze amagambo menshi kuko yari ayizi neza. Ngo aravuga ngo Uwiteka Mana ya Abrahamu, Mana ya Isiraheli, ibi bintu ntubikore kubera ki, kuko njye nsanzwe mbizi kunyumva. Ubikore ku bw'aba abantu banzengurutse. Nahishuriwemo ikintu gikomeye, ntabwo Imana iri bubikore kubera wowe. Iyo ari wowe yari bubikwihoreye kuko uzi kwihangana, ariko kubera abantu bakuzengurutse, kubera abantu bakuzengurutse. Hari ibintu Imana ikoze kubera abantu bamaze igihe bakuzengurutse. Zamura ibiganza byakira mu izina rya Yesu. Zamura ibiganza byakira mu izina rya Yesu. Hari abantu bamaze igihe bakuzengurutse, Imana ibikoze ku bwabo. Mbere yakivuga ayo magambo ngo umuriro w'Uwiteka. Ubuse mvuge ngo uza wiruka, mvuze ngo uracuncumuka, reka mvuge ngo uramanuka nkuko biriya bivuze, ngo umanuka ari mwinshi, ngo uraza utwika igitambo, utwika inkwi, utwika amabuye, utwika ivumbi, utwika inyama. Hepfo hari akajambo kavuga ngo ukamya n'amazi yari mu ruhavu, ngo yose arakama. Ngo abantu bose babibonye, abahanuzi ba Bayali, ngo bahita bikubita hasi, ngo baravuga ngo Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Haleluya! Ikintu nahishuriwe nkahita nsenga. Hari ibintu bimaze igihe bikuzengurutse, ariko Imana uhumure yagushakiye abantu bazagufasha gushima, bakajya bavuga ngo Uwiteka niwe Mana. Ku buzima bwa Samweli, Uwiteka niwe Mana. Ku buzima bw'uriya mubyeyi, Uwiteka niwe. Ibyo biravuga ngo nongere ndirimbe. Eliya abwira abana ati mundeke akora ibyo yagombaga gukora. Abwira Imana ati Mana, uyu munsi bimenyekane, bigaragare ko ari wowe Mana. Ako kanya umuriro uturuka mu ijuru, utwika igitambo kirashya, bikubita hasi bubamye bati Uwiteka gusa niwe Mana. Ndashaka kuvuga tugasenga, nukomeza gukiranuka, nukomeza gukiranuka, Imana izagutabara. Kandi n'ibiguzi by'umuriro, n'ibiguzi by'umuriro Imana izagira gute? Maretse nk'abakagero gato nkasenga. Hari ikintu mukunda kwita ngo ni karande, ngo umuntu ntiyakize kubera karande, ngo umuntu ntiyize kubera karande, ngo umuntu ngo ntiyagize kubera karande. Iyo twabaye abakiranutse, karande vuga ngo zirapfa. Mwabisubiye muzigira gute? Wazanye iyo ntebe yawe ukaza hano nkakwereka, zana n'iyo ntebe, banguka wirukanka cyane, ntukoreshe ntacyo bitwaye. Hano murahareba mwese, utere hano gato, icara wegeranye amaguru kuko ngiye kukwicaraho. Musipoze ko uyu muntu hari karande yari ihari. Iyo ari umukiranutsi akubaha Imana, Imana izana ibiro byayo. Murankurikiye?
Murankurikiye ikicara hejuru ya za karande. Noneho uretse gato, hari igihe karande y'ubusinzi bw'iwanyu ijya kuzamuka, Kristo uri muri wowe agahita amanuka kongera agatsindagira ko ati njyewe ndusha imbaraga karande. Noneho wowe ukajya ugira ngo ni wowe wanesheje, kumbe ni ibiro by'Imana. Ariko ayo mashini imbaraga y'Imana arahagije, ntacyo bitwaye. Ibiro by'Imana wowe. Ibyo ngibyo bakubeshya ngo ntuzakira, ngo iwanyu ntibakira. Ibyo bakubeshya ngo ntuzakizwa, ngo ubishobora iwanyu ntibakizwa. Ibyo bakubwira ngo ntuzanesha, ngo iwanyu ntibanesha. Ubwo wakiriye Imana, izazana ibiro byayo uzanesha, izazana ibiro byayo uzashyingirwa, izazana ibiro byayo uzashaka. Ariko mwana waye, haleluya. Kanisengere korari ririmbe, tugiye gusenga tubwire Imana ngo Mana, dukomeje gukiranuka, utanga ibiguzi. Mvuze nabi? Tugiye gusenga tubwire Imana ngo Mana, dukomeje gukiranuka, udutabare ahakenewe ibiguzi. Ugira gute? Mwabivuze mwese, ahakenewe ibiguzi Imana igira gute? Ese wenda uretse ko twese tutaziranye, tutazi naho umuntu wese yagiye ava, ariko nkugiriyeho umugisha, uwo muntu murebe mu maso, mubaze amazina ye. Murebe mu maso, mubaze amazina ye nimba utayazi. Niba yayakubwiye, muhamagare mu izina umubwire ngo runa. Imana nukomeza gukiranuka, Imana izakurengera, n'ahakenewe ibiguzi izabitanga. Muhagurukane dusenge, muhagurukane dusenge, muhagurukane dusenge. Ababyizeye mutere haleluya nk'ebyiri, hanyuma dusenge. Nibaza ukuntu tugiye kubikora, nibaza ukuntu tugiye kubikora, nari nakubuze. Ariko ndagira ngo tubikore gutya, tubibwire ngo Mana uteye neza, nibisaba n'ikiguzi uzagira gute, uzagitanga. Tugiye gusenga, ibyo byifuzo mubibangukane, ariko simbiri bubisengere, n'abashumba bigire mwese mwize, abantu bose bari ku ruhimbi bigire hino. Reka nongere mu nakorodena kuko agiye gusenga. Nawe ngwino mwese, nawe ngwino nta kibazo. Ndashaka nimundebe hano mbere iki. Fata uwo muntu mu biganza nk'uko mfashe Claudine, mufate mu biganza byombi gutya, umurebe mu maso. Mufate mu biganza byombi gutya gutya. Nimwihangane mubikore kuko biraza kubyara ikintu ndabyumva. Bampa indi mikrofone. Wamufashe mu biganza byombi. Uwo muntu ugiye kumusengera isengesho rirerire, ubwira Imana ngo akomeje gukiranuka, kandi nibikenera n'ibiguzi nawe uzabitange umurwanirire. Ngewe ugiye kumusengera na Claudine asenga, ninza kuvuga ngo murekure, wowe ugiye kubanza usengera uwo muntu. Niwumva Claudine atangiye gusenga, uwo muntu uhita umurekura. Ufate telefone yawe, ufate ishakoshi yawe nk'umuntu utashye. Nguhaye uburenganzira usenga uko ushaka. Wasenga ubyina, wasenga uvuza induru, wasenga uhagaze, wasenga ugendagenda. Ubwire Imana ngo mpeje gukiranuka, uyibwire naho wakiranutse, uyibwire ngo hari agasuzuguro nanze ntabara. Tangira usengera uwo muntu. Niwumva Claudine atangiye gusenga, uhita umurekura. Tangira usengera uwo muntu. Zamura isengesho umusengere, zamura isengesho umusengere. Uwo muntu zamura isengesho umusengere, musengere cyane. Ningingira Imana, musabira gukiranuka kuzuye. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV, Irembo
Irembo ryera